Jehanamu Stadium. Jehanamu Stadium. Stadium. Wowe ubwawe iyo uririmba bumva bitaguteye ikibazo? Oya, nta kibazo mba mfite. Ha? Nta kibazo mba mfite. Ngaho wongera uturi imbere ka korasi gato k'indirimbo yawe. Inyikirizo. Numva no guhora iruhande, numva amuri iruhande. Okay. Kabisa iyo wagira ngo barimo baragutera urushinge rwa mugiga. Twagiye, reba hano ampucuri akoshemana ampucuri ampucuri akoshemana akosheme ampucuri. Hano ni kuri MTN. Nanje rero mvaga umukiriya wanyu ninje mwitaga mwiza. None nari mbahamagaye, numvaga ari amafaranga abantu bayobyaga ngo bagohereje bakagayobya. Nta kuntu mwabisetinga agayobye rwose mukaja murahita muganyihera gagahita gaza kuri nimero yanje? Nta mafaranga ngiraga ndi oye, none si ko gakundaga kuyoba mwabitakinika nta munyitaga mwiza sinaho mbarebaga. Bite byanyu? Hano ni mu wa kangahe hajya? Muto, nzanira iriya ntebe nkunda kwicaraho, yitereke hano. Mpagarukiyeho ubushize. Fungura amadirishya, fungura hariya na hariya. Kuki mukunda kwicara mu ishuri ridafite umwuka? Ikindi kandi, abantu badashoboye kwicara neza musohoke, tubimenye ko kwiga bibananiye. Umunyeshuri muzima agomba kwicara ari attentive. Nanjye muri condition yanjye mba niriwe niruka muzi amashuri mba nagiye muvana. Va muri ubwo buhungu, jya wicara ari imbere, siho nakubwiye kwicara. Teka mpagaruke, kira bandikire kuva aha kugera hariya. Harya ibizami byanyu bizatangira ryari? Ariko chéri, turi kujima akaziki. Umuceri guriye, amavuta guriye, n'umunyu nago gururiraho burakera. Weho umva ikintu tugiye kuja turakora. Ubwo imipaka bayifunguye, ugiye kuja uraza tujana i Buganda kwenda kanyanga. Chéri, none wakora iki? None si ntaho uzi ko ibikundanye bijanaga? Wari uzi ngo bijanaga he? Turaja turajana i Buganda kwenda kanyanga. Uyu mugabo twashakanye ni inyanda, ntazi gukora, ni umunebwe, yirirwa aryamye mu rugo, no guhahira urugo ni ibibazo. Ikindi kandi anuka n'ibirenge. Ariko nawe unyara ku buriri. N'ahanyara si ndi umugore wawe. Kandi wibuke yuko twasezeranye imbere y'amategeko kubana mu byiza no mu bibi. Ariko wibuke yuko nasezeranye nawe, ntasezeranye n'inkari zawe. Ngaho umva ubushashwe bufite imbere y'ababyeyi.